David Enko. Banyarwanda Banyarwanda kazi F2K diploma mathematique. Banyarwanda dutmo. Aka gusabya maraso. Uya karenza kirazira. Ese ni induza wazagwa. Igihe numunsi azapfa. Aka gusabya maraso. Uya karenza kirazira. Ese ni induza wazagwa. Igihe numunsi azapfa. Bavuga muti uyu munsi cyangwa ejo tuzajya mu mudugudu w'inaka tumare y'umwaka dutunde tubone indamahubwo ibyo mwagakwiye kuvuga ngo umwami Imana nibishaka tuzarama kandi tuzakora dutya na dutye si ubugingo bwanyu n'iki n'igihu kibudika umwanya muto nyuma kigatamuka n'iki twe dushoboye twe tudapredicta ibiza n'impanuka mbega ikiremwa muntu ukuntu gitangaje mbega isi ibiremwa bisamaje ahirwa ibirenge biri imbere igihe hari ijwi ritabaje nk'akarima k'indabo zari zitoshye nyuma impeshyi iteramo ziba zirumye umuyaga uhindamo unyanyagiriza ya mahundo kuzashibuka naho za ndabo zumye nk'ubwatsi busakaye ikigonyi si ubuzima twahawe si nk'amawuwa ni ukuri bakeya bazakwibuka mbega gitinywa ko wari utunze ko wari ufite imirambi n'ibikingi utuje byagenze gute kugira ngo utabaruke zahutse nuko bigomba kumera wabyemera wabyanga buri gahunda yawe haruye panga nibyo nukuri burya hari imishinga itagurwa n'ifaranga uya karenza kirazira ese ni induza wazagwa igihe numunsi azapfa aka gusabya maraso uya karenza kirazira ese ni induza wazagwa igihe numunsi azapfa ishi bintera intimba bazo a walk through the valley of the shadow of death na na kimwe kintera ubwoba akagusabye amaraso mvuga nakataratinya yagisa cyari kiza mana kamabere menshi yari koze kubyo bitendo by'inyabwishongezi agatarareba izuba y'intwari bayingana na bunyenyezi kumanywa yihanguka kayatemba na bugezi nabandi benshi abimanzi nabingenzi nutaya igihugu imbwa zizaya nkwera idiho you still rocking with the best MC cyangwa umuhanzi mubatakiriho nabariho umwe guhukuri kwibiriho batazakubesha kurenza uyu haruriho mbeka rimikarekare aho ntiwari kuzajya uvuga uziga uzirikana kabi musozi biteze nk'urucyo uzasiga ingaruka z'imihigo wahoze uhiga nk'umusaruro w'imbuto wahoze ubiba mbe mirenge wari kuzirata mu minsi ubarira ku ntoki aho kubana na bose mu mahoro buri kiremwa muntu cyagatuje kigashimira ibyo tutabasha guhindura tukabyakira kuko urebye ikibindi nticyabaza umubumbyi impamvu yakibumbye ikibindi nticyabaza umubumbyi uburyo yakibumbye inyarwanda.com aka gusabya maraso uya karenza kirazira ese ni induza wazagwa igihe numunsi azapfa aka gusabya maraso uya karenza kirazira ese ni induza wazagwa igihe numunsi azapfa aka gusabya maraso uya karenza kirazira ese ni induza wazagwa igihe numunsi azapfa who's this it's been your ghetto gospel celebrity diplomat for four years B.I. Nungo Vich what you saying Nungo system Ha, listen.